Mbere yuko tusoma ijambo ry'Imana, reka dufatikanye twese dusenga Imana kugira ngo Imana ize kudufasha mu ijambo ryayo, ibashe kudutera intege, ibashe gukiza imitima yacu. Reka dusenge. Mana nkuru, Mana ishobora byose, turagushima kuri uyu mwanya mwiza uduhaye w'ijambo ryawe kugira ngo ribashe gufasha imitima yacu, rifashe imitima ya benshi mu bihe bitandukanye twaba turimo. Reka ijambo ryawe ritureme, reka ijambo ryawe ridufashe, reka ijambo ryawe rigire ico rikora mu buzima bwacu kandi ritwihanganishe muri urugendo rwo kuja mu bwami bwawe. Urakoze, tuguhaye kaze kugira ngo bane natwe kandi dushoboze muri byose, mu izina rya Kristo umwami wacu dusenze, amen. Muri uyu mwanya nifuje ko tuza kuganira ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana riza kudufasha twese. Dusanga hano mu gitabo ca Samueli wa mbere, ibice ni igice ca mbere, turahera ku murongo wa 5 dusoma wa 6, hanyuma twongere kandi tugere ku murongo wa 10 n'uwa 17 n'uwa 18. Reka dusome ijambo ry'Imana. Bibiliya iravuze ngo, ariko Ana yamuhaga ibiri nkuko yamukundaga, ariko rero Uwiteka yari yaramuzibye inda ibyara, kandi mukeba we yajaga amubabaza cyane akamutera agahinda, kuko Uwiteka yari yaramuzibye inda ibyara. Uko niko umugabo we yagenzaga uko umwaka utashe, kandi iyo yajaga mu nzu y'Uwiteka mukeba we yamubabazaga atyo, nico cyamurizaga akanga kurya. Haleluya. Reka tugende ku murongo wa 10 muri iki gice cya mbere. Haravuga ngo, ariko Hana yasenganaga Uwiteka agahinda arira cyane, ahiga umuhigo aravuga ati, Nyagasani Nyiringabo, nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyibuka, ntunyibagirwe ukampa umwana w'umuhungu, nzamutura Uwiteka abe uwe iminsi yose yo kubaho kwe, kandi icuma cogosha ikizamugera ku mutwe. Dusimbe ku murongo wa 17. Maze Eli aramusubiza ati, genda amahoro, Imana ya Isiraheli iguhe ibyo wayisabye. Ana aramusubiza ati, umuja wawe mbonere imbabazi imbere yawe. Nuko uwo mugore aragenda arafungura, mu maso he ntiyongera kugaragaza umubabaro ukundi. Haleluya. Muri uyu mwanya nifuje ko tuganira ijambo ry'Imana. Tuvuye gusoma hano muri iki gitabo ca Samueli wa mbere, turaza kwifashisha ibindi bice bitari byinshi bijanye n'uyu mwanya. Nifuje ko twoganira ijambo ry'Imana. Umutwe w'ijambo uvuga ngo, humura, Yesu niwe ufite ibanga ry'ubuzima bwawe. Humura, Yesu niwe ufite ibanga ry'ubuzima bwawe. Bibiliya itubwira neza inkuru z'uyu mugore Ana. Ana, Bibiliya ivuga ko ari muka Elukana mwene Yehoramu wo mu misozi ya Efurahimu. Kandi uyu Elukana yari afite abagore babiri, kuko twabisomye. Yari afite Ana, kandi uyu Ana yari ingumba, ntiyabyaraga, kandi Imana ngo niyo yari yaramuzibye inda ibyara. Yesu ashimwe cyane, kuko ijambo ry'Imana riravuga hariya mu gitabo ca Yobu ibice 23 umurongo wa 13, rivuga uburyo Imana ari ifite ububasha
Imana irihariye yonyine, ico ishatse nico kiza kiba, ifite ububasha bwo gukora ibyo ishatse byose. Ni ukuvuga ngo Imana niyo yari yaramuzibye inda ibyara. Hanyuma uyu Elukana akaba yari afite umugore wa kabiri nanone witwa Penina, mukeba we. Uko umwaka utashe, Bibiliya yavuze ngo uyu mugabo Elukana yarahagurukaga n'aba badamu bose ndetse n'abana b'uyu mudamu Penina ngo bakaja ishiro, bakaja gutambira Imana ibitambo no gusenga Imana. Ariko uburyo biteguraga baja gusenga Imana mu rugendo bafataga, ntabwo Ana yanezezwaga no muri ibyo bihe byo kuja gutambira Imana igitambo ku musozi wa Shilo. Ariko mu myiteguro biteguraga bagenda, Ana yari afite agahinda gakomeye, yari afite umubabaro ukomeye mu mutima wiwe wo kutabyara, wo kutabona umwana, kandi akagira ikindi kibazo ca mukeba we Penina wamubabazaga bimwe bikomeye. Kandi yari afite ibibazo byinshi by'amarira menshi n'agahinda kenshi yaterwaga na mukeba we Penina. Kandi muri ico gihe nta kintu na kimwe yari afite cyamuhumurizaga. Hari igihe tuba mu buzima, Yesu ahabwa icubahiro, hari igihe tuba mu buzima tiduhumurizwe, hari igihe tuba mu buzima bw'ibibazo runaka, byaba ari ibirwara, byaba ari inzara, byaba ari ibibazo bitandukanye umuntu yaba arimo, ukabura n'ikintu na kimwe gishobora kuguhumuriza. Bukaba ubuzima utekereza ukabona n'imfatiro warufasheho zisenywa, ukabura ikintu gishobora kuguhumuriza mu buzima bwawe. Iyi nibwo buryo yarabayemo Ana. Ariko nyuma y'ibyo, yayo marira yose, nyuma y'ico gihe cyose, Imana ihabwa icubahiro, haje kuba ikintu gikomeye. Imana yaje guhoza amarira Ana mu gihe kigeze c'Imana. Hanyuma ngo baragenda baja gutambira Imana. Bashitse, Ana arasenga, yarababaye, yari afite agahinda, yari afite umubabaro ukomeye, yari ashenjaguwe n'umubabaro wo kutabyara. Ikigira kabiri, yari afite ikibazo ca mukeba we, ngo wamusangaga no mu nzu y'Imana arimo asenga, ngo akamubabaza kubera ko iwe Imana yari yamuhaye ibyara, yari afite abahungu n'abakobwa, ariko akamubabaza cyane. Hanyuma ngo aza gusenga isengesho rikomeye, aravuga ngo Uhoraho Nyiringabo, reba agahinda cyangwa reba umubabaro umuja wawe ndimo, unyiteho ntuntererane, ahubwo ngo umpe akana kagahungu. Eli ngo aramwitegereza arimo anyeganyeza iminwa, aza kumubwira ijambo rikomeye risa naho ryari ribabaje, ryari risa naho rica intege Ana. Aramubwira ngo uzageza he n'isindwe rya, uzageza he no kunywa inzoga? Hanyuma aza kumubwira ngo ntabwo ari inzoga mukozi w'Imana. Hari igihe tuba mu bihe, tugaca mu bihe, abantu bakaguca intege, ndetse ukagera mu bihe utabona umuntu ushobora kuguhumuriza. Ariko ngufitiye inkuru nziza. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo mu marira menshi ya Ana, Imana yaje kumubera igisubizo, aza kubona ibihe byo guseka, aja kubona ibihe byo guhimbaza Imana no kuvuga icubahiro c'Imana. Bibiliya iratubwira ngo arasenga, umugaragu w'Imana amaze kubona ko yihenze, aramubwira ngo genda amahoro, Imana ya Isiraheli iguhe ico wayisabye. Yesu ashimwe cyane. Ngo aza gusama inda, abyara umwana w'umuhungu ariwe Samweli, ngo amujana mu nzu y'Imana, kuko yari yahize umuhigo ngo Imana nimuheze umwana w'umuhungu, ngo azomujana mu nzu y'Imana, aje gutambira Imana, aje gukorera Imana mu minsi yo kubaho kwiwe kose. Mu byo dusengera byose,
byari bikwiriye kuba byiza ko Imana irangiza mu byifuzo byacu, irangiza mu mitwaro yacu, irangiza mu byo tuba tuyisaba, Imana ikarangizamo inyungu zayo. Yesu ahabwe icubahiro. Mu byo dukora byose, mu mirimo y'Imana dukora, mu bikorwa by'Imana dukora, mu byifuzo dusenga buri munsi, mu mitwaro dushira imbere y'amaso y'Imana, Imana ikwiriye kurangizamo inyungu yayo. Kuko yashizeho umuhigo, aravuga ngo numpa umwana w'umuhungu nzamugutambira, nzamuzana abe uwo kugutambira. Imana ngo irangize isengesho ririmo inyungu zayo, ririmo guhesha Imana icubahiro. Imana yumva ngo iryo sengesho, Imana iza kumuheza umwana w'umuhungu Samweli. Yamarira ahinduka ibitwenge, yamarira aza guhinduka ibyishimo bikomeye. Ni ukuvuga ngo iyo uhanganye n'ibibazo bituma utabona ibyishimo, iyo uhanganye n'ibibazo waba urimo, ibyifuzo uhawe usengera, umutwaro uhawe usengera, waba uhanganye n'ibikorwa runaka cyangwa uhanganye n'umurimo w'Imana, ndakubwira ko hari ihumure rituruka ku Mana. Yesu ahabwe icubahiro. Hari ihumure rituruka ku Mana yonyine, nta handi haturuka ihumure ruhumuriza imitima yacu. Ariko ibanga rikomeye muri icyo cyifuzo, muri uwo murimo w'Imana uhagarariye, muri icyo gikorwa uhagarariye, muri ako kazi Imana yaguhaye, muri icyo uhawe usaba Imana cyose, reka Imana irangizemo inyungu zayo, reka Imana irangizemo umumaro muri icyo kintu uhawe usaba Imana. Byanze bikunze Imana izaguhoza amarira, Imana izaguha umugisha, Imana izakugirira neza, Imana izatuma rya sengesho ryawe rizamuka rikagera mu nyonga z'Imana. Imana igasubiza isengesho, Imana igasubiza icifuzo ifatiye no ku nyungu irangizamo mu byo uhawe isaba. Imana iduha umugisha, Imana itugirire neza. Mu buzima bwacu dufite ba Penina benshi batubabaza, baduca intege mu murimo w'Imana, baduca intege mu buzima ubayemo, ntacu uzovamo, ntacu uzogeraho. Ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo humura, Yesu niwe ufite ibanga ry'ubuzima, Yesu niwe ufite ejo hawe hazaza. Bibiliya iravuga ngo uko yari ari ejo niko ari uyu munsi, kandi niko azahora ibihe bidashira. Imana yacu ntihinduka, icyo yasezeranije cyose izagishitsa. Twihangane mu byo turimo byose, hanyuma usuzume muri ayo masengesho, usuzume muri ibyo byifuzo byawe, uhawubwira Imana, Imana irangizemo umumaro. Mu kazi kawe Imana irangizemo umumaro, mu byo ukora byose Imana irangizemo umugisha w'ico uzayikorera mu gihe iguhaye igisubizo c'ico cifuzo uhawe usengera. Imana idufashe, Imana itugire neza, duhumure kandi duhumurike. Imana ishoboye byose. Imana yasubije Ana, araseka aranezerwa. N'uyu munsi ishoboye kugusubiza muri ico kibazo cawe, ishoboye kukubera igisubizo, ishoboye guhindura ayo marira agahinduka umunezero. Imana igufashe, Imana ikugire neza, Imana ikwiyereke, Imana ikubere igisubizo muri uyu munsi, kandi ubone kugira neza kw'Imana. Hanyuma ibyo Imana iguhaye, Bibiliya yavuze ngo Ana amaze kuronka uyu mwana w'umuhungu Samweli, ngo yasubiye ishiro, aja kubwira umutambyi, aramubwira ngo umwana nasengaga wa munsi, nije wa mugore wari uhagaze imbere yawe wa munsi, ndira mfite agahinda gakomeye, kandi ngo Uwiteka yampaye ico namusabye. Mwene data mukozi w'Imana unyumva, birya wasabye Imana, Imana ni kubera igisubizo. Uzugaruka imbere y'amaso y'Imana, wongere ushime Imana, uvuge ngo Mana ni wewe wampaye kijya nagusabye, rero ndakuzamura icubahiro, ndaguhaye amashimwe. Kuko hari igihe abantu basenga Imana ikabasubiza, Imana ikabahindura amateka, ariko tukibagirwa. Ariko umuco mwiza ni umuco wo kugaruka mu nzu y'Imana, ugashima ku by'Imana yakoze, ugaheza Imana icubahiro ku byo yakoze, hanyuma
Imana nayo ikabona ko isengesho wasenze ibisubizo iguhaye ibirangijemo inyungu zayo zo kwihimbaza no kuvuga icubahiro cyayo. Imana iduhe umugisha, Imana itugire neza. Mwakira ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana ribafashe, muhumurike. Ahari amarira Imana ishoboye kuhahindura umunezero. Icubahiro kibica Imana, kandi tubasabiye umugisha w'Imana, tubifurije umugisha w'Imana. Imana ibagire neza, Imana ibafashe. Haleluya.